Marie France n'umudamu ufite umugabo umwe n'abana batatu. Nigaga muri université yari filime izenguruka ama université bageze ku yacu barakina, nyuma baza gusanga bakeneye umukobwa ushobora gutwara imodoka kandi akunda gukina. Uwo yari njyewe, nuko natangiye sinema. Barankastinze nk'uko abandi bajya bajya muri casting, ariko bashakaga umukobwa w'inzobe en plus uzi gutwara imodoka. Amafaranga ntabwo yari arimo ahagije, ariko narabikundaga nkiri muto, ukunda kureba filime, kubona abantu bakora kuri televiziyo ukabona ni byiza. Ntago bampembye, ntago nahembaga ku munsi. Barakubwiraga ko urangije projet aribwo bazakwishyura. Projet rero yatwaye nk'umwaka, cyane cyane ko aribwo zari zigitangira mu Rwanda. Abanzi muri sinema nka Sonia bamenye kuri filime yanjye ya kabiri. Kugira ngo ninjire muri filime Inzozi nkina nitwa Sonia, bari bankastinze muri iyo filime nakinnyemo nyine, bamburamo nk'umukinnyi w'umuhanga, binshoboza kwinjira muri Silver Film Production. Ni urugendo rutangoye cyane ko muri screening y'iyo filime ya mbere aribwo uwo producer yambonyemo. Twari twitabiriye na screening, so turavugana, ampamagara muri casting ya filime ye, njyayo ndayitsinda njya muri filime gutyo. Akenshi mbona producer ahitamo umuntu akeneye akurikije story, atari uko umuntu afite impano, kuko ushobora kuba ufite impano ariko story ye umuntu ikeneye atari wowe, icyo gihe ntabwo yaguhitamo. So numva ko producer yampisemo kubera character yari abonyemo y'umuntu yifuzaga, akabona ahwanye nanjye, cyane ko yari yarakastinze mbere y'uko ambona, ariko umuntu ntamubone. Oya, ntabwo nigeze nkina amakinamico. Barantoje, banyereka uko nkwiriye kubikora, habamo n'ubushake, nuko ninjiyemo. Ntabwo nta yindi training idasanzwe nabonye, nakuyemo experience yo gukina, mpuramo n'abandi bakinnyi bari bamaze gukina muri filime y'urukundo, bari bafitemo experience. Ngenda mpura n'abandi mu training, twagize training ihagije, baradutraininga, bituma mvuga ngo byibuze hari ikintu nzi kuri industry ya kariyeri ya acting nari ndimo. So bagenda bamfasha rero nkurikije umuproducer nari mfite n'umudirector, bituma nzamura impano yari iri muri njye wenda ntari nzi mbere. Son yari umwana w'umukobwa wari imfubyi, wareraga kwa se wabo. Se wabo akaba yarakoraga amadiri atandukanye, mumwe bakoranye amadiri rero akamubwira yuko atazamwishyuza ahubwo azamushyingira umukobwa we. So akifuza kumushyingira ku ngufu kubera ngo we business ze zishobore kugenda neza, ariko nkaba nari mfite umukunzi. Usone rero afite umukunzi, umukunzi we ntamushake kubera yuko se wabo yari afite indi diri agomba gukora. Agasenga cyane biza gutuma Sonia ashobora kubana n'umukunzi yifuzaga, n'ababyeyi ndetse babimufashamo mu gihe bya bindi bifuza kumuta, ni nk'ikiguzi kumva ko umwe ari muri business reka mushyingire wenda bizacamo. Sonia yaje kugera ku nzozi ze rero zo kubana n'umugabo yifuzaga. Nkurikije umudirector nari mfite yaranyoroheye kuko yabimfashije. Director ni muri filime navuga ko ari ni umuntu ukura filime mu nyandiko ayishyira mu mashusho. Ni ukuvuga ngo niba akwereka ibyo uri bukore akabona ugeraho ukamuha ibyiza. Ibyiza rero yabonyemo nibyo ashyira hanze. Kuba rero washoboye kuva kuri cya kindi kibi ukagera ku cyiza, ubu bikesha we marigre ko atakiriho. Denis yamfashijemo ko yarandirectinze muri iyo filime ituma ntwara award ya best actress mu Rwanda. Twavuga ko urugendo rwa filime umaze imyaka ingahe? Imyaka icumi, hafi cumi n'umwe, guhera muri 2008. Hari igihe cyageze numva nayivamo nsa nk'uvuyemo muri acting, ariko ngaruka mu bundi buryo bwo kuyikora. Ikibazo ntabwo niyumvagamo neza, ni ukuvuga ngo hari ukuntu ujya gukina ukabona hari ikintu kindi wakora, ukumva urashaka nko kwidirectinga ukabona reka nkine gutya. Icyo gihe niba wumva muri wowe utumvikanye wenda na wa wundi ibyo ari gukora, akavuga ati njyewe nka director ndashaka ibi, urabikora kuko nicyo abashinzwe. So icyo gihe cyarageze numva naba mvuye muri industry, kubera ko numvaga kariyeri yo gukina itakiri iyanjye cyane. Abimfata nk'igihe kitari kinini, ameze nk'atandatu, nibwo naje gusa nk'aho mfata amahugurwa ya directing na producing kugira ngo nshobore kuba nakora filime. None imyaka icumi navuga ko yose yambereye ingenzi, kubera yuko ntabwo nari kugera kuwa cumi wa cyenda utabayeho. So uwo umwaka wose wagiye ubaho nashoboye kuba nakinamo filime, kuba nahura n'abafilimeka bagenzi banjye kugira ngo nshobore kuba ngeze aha ngaha. So imyaka yose
navuga ko yabaye myiza kuri njye. Hari ibibazo byinshi bivugwa kuri casting. Nawe ibyo byumva nibijyanye n'umuntu ushobora kujya muri casting akavuga wenda ko hari nk'amafaranga yatswe cyangwa uswe itsinda yatswe. Ibyo nanjye byagiye imboroho. Njyewe ngikina kugeza n'uyu munsi ntabwo byigeze bimbaho ku giti cyanjye ariko mbyumva n'abandi. Nta shuti yabyo ibintu byabaye. Oya. Abunzi n'abakinnyi bagenzi banjye babivugaga. Bakuru bakuze atari bakiri bato. Ego. Ntabwo ari abana bari hejuru y'imyaka 18 21 ntabwo bakiri umwana. Ko amafaranga umuntu akura muri filime wenda wakina navuga kuri local market yacu ntabwo yatuma ugera kuri ibyo bintu byose ukurikije ubuzima busanzwe uriho. Ikindi ukurikije na budget ya filime ntabwo ushobora kubonamo amafaranga yakugeza kuri cyakintu. Nkamya rero ko kumva ko amafaranga uzahembwa azakugurira imodoka sinonaha. Yewe simpamya ko no mu myaka 5 mu Rwanda twaba tuyigezeho cyane yuko nge fata industry ya filme gukina kugira ngo umukinnyi agire ikintu ageraho ashobora kugura imodoka nyifata nka platform ababoneyeho ariko nkabona ko we yakabaye afite management imumanaginga kugira ngo azashobore kugera kuri bya bindi imushakira akazi imushakira aho aba brand ambassador nibyo byakabaye bimutunga nkuko aba filmmaker bo hanze babayeho abo muri America ntago batunzwe na acting gusa oya batunzwe n'ama publicity acamo baba bashoboye kubera ba brand ambassador ariyo mpamvu wenda urugero bamwe bajye baza mu Rwanda ntitunamenye ko bahageze kubera ko baba baje bahagarariye bya bindi nyine niba wena urugero nko Miss Rwanda biba bimeze no muri filime ariko bigiye bemeza abakinnyi bashobora kubaho neza ariko uvuze ngo umuntu ajye muri Miss Rwanda arasohotse bamuhembye wenda 500 aragiye ntago ngo yamugurira imodoka nyombo wenda tubona nk'umwe yibona abandi ntibazibone so no muri industry yacu niko bimeze rese aza yumva ko niba wakinnye wabaye umustar ugomba kufita imodoka ariko imodoka twese turabizi ku muntu akora amafaranga kugira ngo abone imodoka yubake inzu ntago ari ibintu by'umunsi umwe so mpamya ko rero baza bifuza ibintu birengeje ubushobozi ibyo bagiyemo nakuyemo kumenya industry nakuyemo ubumenyi nicyo kinini gifatika nakuyemo ni nacyo numvaga nshaka yego yari umufiance wanjye mbere yuko ninjira muri industry byagenze bite umunsi wa mbere akubona kuri kamera wabanje kubimubwira cyangwa byaramutunguye narabimubwiye namubwiye ko ngiye gukina filime arambwiye ati surabizi ndambwiye bazantoye ninga arambwiye ati okay go ahead ndakina irangiye ba ma DVD ndamushyira turareba yaranshyigikiye kubera ko yumvaga ko mbikunze buryo ukunda umuntu ukabona ikintu akunze uramushyigikira wowe ubwawe iyo uri mukuru nk'umuntu wiga muri university nashobora kureba nkavuga ngo wenda ikintu ndimo si cyiza cyangwa ni cyiza nari mukuru uhagije wo kwifatira icyemezo ariko nshima ko yashyigikiye ndacyabimushimira n'uyu munsi umunsi wa mbere mumenyana hari igihe ki hari samedi saa 9 z'amanywa UTC twavuganye kuri telefone turahurira ndamubona nge bwa rubwa mbere mubonye ko wese bwa rubwa mbere nubwo aranyibwira nanye ndamwibwira nibwo nari mbonye nimero ze za telefone nsigara na contact ze arambwira tubwo tuzaya tuvugana aritahira nanye nditahira tumenya nawe twamenyaniye kuri high five za Facebook zitaraza niho yambonye nkuko wajya kuri Facebook ukabona umuntu nuko amwandikira nuko twamenyanye ntago yabaga mu Rwanda ikaga hanze aho ngaho we yaranze nge ntago nari muzi oya ntago nabonye nimero za telefone we yaje mu Rwanda nyina za mu kazi araka akambona ko yarazaho ndi investe nigaho sinago nari muzi we yashobora kumbona akamenya ko ndi existe uwo abona ari we abonye kuri high five ari wareba imbere ye nuko aza kumpamagara ko yasabye nimero ndazimuha turavugana tuburabonana ndamubona ashante twamenyanye ubwo tuzatuganira nuko nyuma y'uwo muntu nyine tugumaza tuganira kuza kugeza ubu ngubu tubana kugeza umunsi akubwiye ko yagukunze yego byafashe imyaka ingahe ko yankunze nta myaka irimo byafashe amezi make cyane nk'abiri kuko guhura nawe n'igihe namumenye
hari harimo igihe nk'umwaka umwe kwiyemeza kurushinga hashize imyaka irindwi dukundana imyaka irindwi ibintu byoroshye yego si byoroshye mukundana n'umuntu imyaka irindwi harimo ingero nyinshi dufite zano bashobora kumara n'imyaka ibiri mwabishobojwe n'iki nyine kwa imyaka irindwi ishiremo gikundana kugeza ubwo mwemeje kurushinga ngira ngo ni objectif umuntu aba afite ku giti cye wenda we yari afite objectif yo kunkunda kumva ko namubera umugore mwiza nanjye murebye wenda mubandambagizaga mbona ari umugabo ufite objectif buri mugore wese yifuza kubona umugabo umukunze nuko tugira igihe turabana mwibuka nk'umwana w'umukobwa wese ukiri muto afite inzozi zo kuzakora ubukwe afite ukuntu abitekereza muri we ariko iyo umaze gukura inzozi zigenda zihinduka kuno uri umwana ukumva ko ugomba kuzakora ubukwe umeze nka Sandrio ariko wakura ugasanga si ibyo bigezweho so ni umunsi mwiza ku buzima bwanjye navuga kurenza indi niwe mwiza wanjye abarusha byose buri kimwe cyose nashakaga arankunda wifuza ko umwana wawe yatera ikirenge mu cyawe muri industry yego hageze umwe ufite impano ubikunze ni byiza cyane yazaza akanyunganira tugakomezanya ubona ushobora kugira ikintu mu cyawe baracyari bato ku buryo ntamenya neza buri wese aba yumva ari byiza ndabona mama ari gukina gutya ni byiza ariko ubimenye umuntu akuza amaze kuvuga ngo aha niho ndi bufatire aha siho ndi bujye Queen of Hollywood bijya kuza nari ndi muri vacances n'umugabo wanjye tukomeza kubivugaho turi kuvuga Hollywood Hollywood Nollywood arambwira atari kuzi ko ndebye mbona ari wowe nyine mu Queen wayo mita izina ritangiriraho mba Queen of Hollywood biturutse ku mugabo wanjye nta wundi mu Queen twari dufite uri bufate iyo kingdom byari byoroshye rero ko mfite unshyigikiye inyuma yanjye kugira ngo mbe Queen of Hollywood na polemike byateje mu bandi bakinnyi ba filime mu bandi bakinnyi ntabwo mbizi sinzi niba hari uwo byaba byarateje ikibazo ko nta wigeze abimbwira na nicyo bigutwaye must be kare wa King of Hollywood ni njyewe Queen of Hollywood reka turebe ko nzabona King of Hollywood ahubwo ndumva rezo cyo kibazo twaba dufite umaze igihe kinini cyane muri Gabon muri Ghana niho namaze igihe kinini na Zanzibar nari mpagarariye kompanyi imwe muri Afrika itunganya ibigera kuri petrol na lubricant nari project manager muri Afrika igihe cy'akazi cyararangiye uragaruka cyangwa niba ushatse kugaruka nagarutse igihe kigeze cy'uko ngaruka ngo nkore ubukwe mbane n'umugabo nge twe twaraye cyubuko cyari kigeze biba ngombwa ko ngaruka ntago nifuzaga ko nashinga urugo harimo igihe harimo espace hagati yanjye n'umugabo ku buryo abukwe ntanjye ngo mbukwe wanjye kubera akazi ndubamaze kubyara umwana wanjye wa kabiri ndavuga ngo noneho reka industry ya sinema nyifate nka sinyifate nka hobby cyangwa nk'umukinnyi uzajya gukinira abandi ahubwo nyifate nka business kuri njyewe so niho natangiye rero kureba na bum producer gute na shaka mu director ese ndi capable yo gukora filme ngira amahugurwa agiye atandukanye nuko nabyinjiye yego birahenze ubushobozi bwo kwikora mfite umugabo nakubwiye ko mfite umugabo mwiza unkunda ni uri kugufasha muri aya filme yose oui nta wundi bono nta indi sponsor mfite nge n'urugo rwanjye nahereye kuri short film yitwa Inzozi za Mata ivuga kuri genocide nayikoze nka sample kugira ngo ndebe niba ndi capable yo gukora filme ifite iminota 9 ndayikora irarangira nyohereza muri festival iratsinda muri karite naho mpita mvuga ngo niba ishobora kujya muri festival i Berlin bakabona ko ifite karite nziza nuko ndi capable yo gukora filme nziza ishobora kuba yajya ku bantu rw'amahanga nibwo nagarutse none nshobora kuba mvuga ngo reka nkore filime zacu z'abanyarwanda ariko zifite karite iyo filime yatwaye icyo gihe
ntacyo ntago yageze ku mwanya w'ibihembo yaciye mu mwanya w'amakarite ariko kuri finali bagomba gufata filime imwe ntago iyo yajemo ngira ngo bashobora ko barakurikije content bifuzaga gukoresha ego yari umunyeshuri wize I Berlin so yari yatanze projet ye urumva bagombaga kumushyigikira ni ibintu byumvikana nyuma ya filime na nibwo nakoze seri yitwa Little Angel ni filime twatangiye muri 2018 kuyandika ijya muri pre-production 2019 dutangira shooting yayo turayikora turayeditinga yego urebye asigaye tu episode dukeya kubera turi muri mu gihe cy'imvura ntago dushoko n'amashuri asa nawe twari dufite turindiriye ko crime ihinduka kugira ngo dushobore kurangiza shooting nta filime ikorerwa iwacu ica kuri YouTube ni filime tugomba gushakira isoko nk'uko filime z'abandi bazishakira isoko nta televiziyo mu Rwanda dufite ishobora kuyigura irahenze urebye amateleviziyo dufite mu Rwanda agura amafilime dukora retro enjoyaho RBA urebye filime icaho n'igiciro wenda yashoboraga kuba yatanga ntago twigeze tubona ko iri capable cyane ko bajye batubwira ko badafite ubushobozi buhagije mu kugura amafilme so ntago bigeze bagigura filme yacu kubera ubushobozi bwayo filme yacu ifite isoko izacaho televiziyo izacaho itari mu Rwanda ariko turindire ko batubwira umunsi bazatangira kwicisha kugira ngo tubwire abayikinnyemo n'abanyarwanda kugira ngo bashobore kuyikurikirana yego nuko baduhereza go ahead bakatubwira ngo tuzayicisha igihe kiniki muzabwire abayikurikirana bayikurikirane hano kukije amasezerano kukije amafaranga bashoye muri itwaje mwizeye ko nibura usho kuzabona yego ntayabonye mo ntago nari kuyibaha ubu turi gutegura projet yitwa kwanda kwanda ni filime y'ubuzite ni filime nyarwanda ivuga ku muco ugiye utandukanye ni umuco twahimbye ni fiction 100% ni ibihimbano twakoze casting call abayikoze babahaye igihe cyo kujya muri casting bazajyayo niba bitsinda bazatrainingwa nyuma kuba traininga bakore rehearsals nizirangira bajya muri shooting ku nkuru yanditse niba inkuru ivuze ngo dukeneye umusore w'imyaka 30 mu kiyo cy'imyaka 30 na 40 muremure w'igikara uvuga gutya igihagararo tukabona byujuje none twinjira muri bya bindi byo kumenya ngo ese ushobora gukina twabona iby'inyuma byujuje ariko gukina ari ubwa mbere ko benshi baza ari ubwa mbere tukagutoza kugera kuri rwa rwego ushobora gukina muri filime muri iminsi abakinnyi ba filime baraye gukina filime bakabikora nka seri bigaca kuri YouTube ni iterambere kuri sinema kuri twebwe wenda nk'aba producer mbona atari iterambere rya kwinjiriza igihugu ni iterambere rya kwinjiriza nyiri gihangano ariko ntabwo ryateza igihugu cyacu imbere wenda bikaba na byiza kubareba filme kuko abona aho ayisanga yicaye iwe mu rugo kuri telefone akayikurikirana ariko ku iterambere ryateza imbere igihugu nta kintu ya filime iri kuri YouTube ntago nta kintu yakwinjiriza igihugu niba umuntu ashobora gushootinga filime ari mu cyumba cye akayikina no muri salo ikarangira akayishyira kuri YouTube amafaranga akazavaho akaza iwe numva nta kintu igihugu cyaba cyungutsemo kuko niba nayishootingiye mu cyumba nkayishyira kuri YouTube nta musoro natanze uri producer uyu munsi nka zimwe mu mbogamizi muhura nazo kuko yaba n'iki cyari gihari niba araho tuba tugeze n'izindi icya mbere imbogamizi ni kuri twebwe ubwacu twe dukora filime kubanza kumenya filime ni iki ndayikora gute producer ninde ashinzwe iki icyo cyari imbogamizi cya kabiri abantu benshi turi muri industry ntago twiyagiye mu ishuri muri université cyangwa muri secondaire ngo tuyige ni ikintu twatangiye dukunda bamwe tugira amahugurwa abandi baratozwa tukijyamo nko kugikunda abenshi rero ntibaratandukanya gukunda gukora uwo mwuga no gukora uwo mwuga nka business so kuba benshi batarawufata rero nka business nayo ni imbogamizi
ikindi cyane imbogamizi mu minsi yashize ariko ubu ngubu kitakiri imbogamizi nuko noneho leta ishobora kutwunga kugira ngo filime wenda tuvuge ngo ni babiri bagenda bagakora filime zikagera ku ruhando rw'amahanga zikamenyekana nyinshi zibazagiyeyo ariko wenda ntago zimenyekana nkazo ariko bo ntago baba bakoze filime turebye na nk'ukuntu bakarekeze bakora filime ni story arandika script akajya muri competition ya script yatsinda ya script bakamuhereza na bya bindi bisabwa akayikora ikarangira script bakamuha kubyasabwa yarangiza akabaka mu director bakayishyiramo amafaranga 100% bakayifinansa bakaza bakanayikora noneho we kuko ari we wayitangiye akagirira iryo zina so noneho ikajya kuri rwa ruhando rwa babanyamahanga kandi bayikoze uburi urebye neza usanga atari wayikoze ushobora gusanga yara directinze akandika n'inkuru gusa ariko ibindi byose 100% projet amafaranga yirimo ari wenda araye abafaransa icyo gihe nijya ku ruhando rw'amahanga mu Faransa isaba iri ku rwego rwabo ruva bayikora ku rwego rwabo bitandukanye no kuba njyewe nk'umunyarwanda nakora filme nkayoherezayo ko niba filme ikozwe na wenda na budget example ya miliyoni y'idolari biragoye ku munyarwanda cyangwa se urwanda dufata miliyoni y'idolari ngo tuyikore filme imwe nitekereza kubikora nk'uko se nawe kujya gufata story ukazohereza kugira abanze gufasha kwikina oya njyewe uburyo nahisemo nubwo gutangirira kuri local market yacu gutangirira hasi kugira ngo nshobore kuzamuka ari njyewe n'abanyarwanda n'igihugu tuzagere nk'uko tuvuga ngo filime z'abanyamerika ziba zakozwe nabo zahereye hasi ku muco wabo ntago nshaka gutagetinga wa muntu uri buze kugira ngo njye menyekane ari ku gihangano kibe icyabo kuko niba muri filime niba amafaranga ushyizemo amafaranga executive producer ashyize amafaranga 100% nuko filime ibiye ntago ibikiri yanjye ngiramo credit yuko nayikozeho ku kintu runaka bakayimpembera nkanaguma niyo CV ariko ntago filime bari yanjye ubundi mwanditsi no guha umurongo ugenderaho niba yanditse ngo urava hano usohoka unabivuga kugiye winjire muri icyo cyumba ariko umunyamerika we wahisemo agahitamo kukwereka muri salo agahita kwereka no hanze mpamya ko itandukaniro ari mu myandikire gusa ikindi ni muri culture hari ukuntu abantu bajeje filime bashaka gufata culture y'abanyamerika kwihuza na culture rwandaise ntago bibyakunda kuko ukuntu tubayeho n'ukuntu babayeho biratandukanye ukuntu tujya gusurana n'ukuntu basurana biratandukanye n'umwanditsi noneho target cyangwa se idea yashatse gutanga ziba zitandukanye mbona aricyo kintu kidutandukanya gusa mpamya ko urwego rwo kureba filme kuri DVD mu Rwanda tumaze kururenga kubera ikoranabuhanga cyane ari mpamvu bona bose bazishyira kuri YouTube no kuvuga ngo ahubwo hakabaye habaho no kubwira aba bantu baba mu ntara cyangwa mu giturage ko bakwiriye kugira smartphone kugira ngo bashobore kugira za bando bashobore kureba za filme zabo no kuba wenda bakwitabira kuri amateleviziyo acishaho izo filme kuko urwego rwa DVD ruri kugenda rushira kubera iterambere igihugu kiri kujyaho igihugu kiri kwihuta cyane mu iterambere uko kihuta mu iterambere rero urasanga abantu bagikoresha DVD ari bakeye mu myaka iri imbere nifuza kujya mezo de production nini ishobora gukora filme byibuze seri mu mwaka nka filime enye eshanu zibadirizo bishobora binshobokeye ko nzigeraho nkaba mfite maison de production ishobora kuziproducinga bizaba ari byiza hari umwana w'umukobwa urimo arakureba imyaka icumi ari kuyumva neza ukubaho ko wayibaye ariko nawe afite inzozi zo gukina filime umunsi wamubwira iki ikintu uyu munsi namubwira ni uko we afite amahirwe yo kubona ishuri abyigamo amashuri arahari najye kubyiga noneho azajye gukora umwuga w'ikintu yize awukore neza kurenza uko twebwe twabitangiye twe byaratuvunnye ariko we ntago yavunika so namugira inama yo kujya mu ishuri akabyiga yarangiza kubyiga akazaza kuri tere tugahura tugakora iyo ugeze gukora habaho experience hakaba n'urukundo ukunda cya kintu kuko hari abantu benshi bagiye biga ibintu bitandukanye ariko umusaka ari byo badakoramo so mpamya ko rero noneho ucyo nabwira umwana nuko niba bikunda nabyige kuko nanaza kuri tere bizamusaba ko abyigishwa na babandi bigiye kuri experience ariko icyiza numva yabyiga noneho akaza afite base byibuze niba umuntu ashobora kugenda akabona ibihembo nk'ibyo karekezi yabonye ni ukuvuga ngo nawe yatazamo ntabwo ari kumenya ko byamutunga uyu munsi bimubeshejeho ariko ari imyaka amazemo nko kuvuga ngo uyu munsi ngo kubera ko baguhaye umurima ngo urahinga ibitoki ngo kandi mu gitondo byo gusarure bigusaba kubikorera no kubihingira kugira ngo uzabone umusaruro mwiza na industry ya filme ni kwimeza murakoze